guys, bimeze neza. Uyu munsi twongeye twasubiye mu mihanda yacu. Turi mu mudugudu witwa kwa Butenge. Twagiye kureba ukuntu ibintu byifashe. Gusa ikintu kintangaje kikanshimisha. Nongeye kubona ahantu haba haturuka imyembe. Igiti mubona inyuma yawe. Ndaje nibereke neza. Kivaho imyembe. Abantu mutazana imyembe ituruka. Mbere nicyo kivaho amatunda. Oya ndabeshye. Aha havaho imyembe. Uribona dutoya. Aka gatoya kavaho indimu. Turaba turi kumwe n'imodoka igiye. Dore imyembe hano hantu banza ahera imyembe cyane. Uyu iki ni umwembe. Kiriya kindi nacyo ni umwembe na kino ni umwembe. Iki kindi cyo ni mumbaze cyo ntabwo nzi ukuntu cyitwa na rwo nzi icyo kivaho. Gusa aha hantu ho hasa neza bya tari. Umudugudu wa Rwabutenge ni Gahanga. Amahumbezi. Ahantu hameze neza arimo. Nta kizuba gihari. Harasa neza. Taje mbere ko imbere yari kumwe hameze. Ho mwahita muhifuza. So, hameze neza. Njye meze neza mu mihanda. Sindi njyenyine. Hari abantu turi kumwe. Abanze kujya muri video ntabwo ntakundi ntibukize ni Nyabarongo ni Nyabarongo ngenda yikata noneho ahantu nzi ahantu gukina uyu ni umutiba uvamo ubuki biri mu giti niho inzuki ziba ziri zikaza kubyara ubuki mbega ahantu heza hari amahumbezi dore Nyabarongo ukuntu ikatakata abantu tujye tuyibona tuyiciyeho ku mazi ntabwo ariko bimeze gusa ahubwo nyuma yayo iba igiye itambitse noneho heza byataye ndabizi muri kubireba noneho hariya ibiriya iri hagati y'ahantu hahinze ibisheke bikoramo koramo isukari abantu bahanabirye Nyabarongo turatutabira ntiyegereye gusa nibye si kumanuka tuyisatira twageze mu ishyamba rero turi kumanuka mu ishyamba aha turi mu ishyamba ndakomeza ngenda mbereka bimeze mbereka ibintu biri hano so guys urabona ko ntahantu hasa neza hari amahumbezi meza muzatembere hano twe turi kumanuka harimo ibiti Jing ushyiremo dore ndi kumwe na Jire aha hantu wahabonye gute kumanuka byari sawa ariko uramanuka ukumva ni sawa ibintu ni umunyenyeri ariko akaviyo ni keza urabona ko hasa neza ubu tumeze neza turi kuhamanuka turakomeza tubabwire gusa ikintu cyiza cy'ahantu baturiye hano uko binyabije ngo baro bisi bakaba barayiriye urumva rero abantu dukunda amafi nkanjye twahaba ahangaha rwose ushaka kumedita wa medita namwe bahanze mushaka guhanga nkahahangira so akaviyo kaya amasaha ni ukameze ndaberekana kandi ka mukanya stay in touch guys nkuko natangiye mbabwira ubutembere bwagenze neza amafu ameze neza naje bakonje none ikote rye narikuyemo binumve ngo ni sawa so bimeze bite naryohewe hari uwari mutuye muri sikaritsiye za Gahanga bari kuba mwarambwiye nkazabasura ariko nta kibazo nabasuye nabonye iwanyu banahakunze kuzagaruka nkajya ku mazi bambwiye ngo hariya ngo umuntu atega ubwato bwa 700
nimba nibeshye akakwamusaka kugeza ibugesera ubundi nkajya nibugesera nkareko nawe byifashe ubu niyo gahunda nafashe utari nimubara ndi mu mihanda y'ibugesera muzamenye impamvu ya kindi kintu nabaye hano nuko haryoshye kuhagera urumva arasa neza kuza kuharira ubuzima kubera akayaga ibintu bari waneneza waneneza so ndabakunda cyane mukomeze mu gihe yes.